Koko ntabwo tuba twavuganye ku by'akazi, ariko nkasanga asha abantu b'abashomeri no gushaka akazi ntibabishoboye pe. Allo? Nose bimeze bite ko nababuze se? Oya, njye ndi kuri biro ariko nababuze. Oya, ntacyo, nimuze muransanga kuri biro, nari mpunzeho gatoya, babwire uburyo akazi kameze. Okay, sawa. Sawa. Bose baje kabisa. Murahageze? Bite bite? Sawa ni sawa. Makuru ya? Iracamo. Ariko mwakira akazi ntabwo. Bose iminota mike yadukerereho ari ibintu birenze ku buryo. Iminota mikeya. Murumva ubwo mwazasoza akazi mute? Oya bose, mutubabarire. Ariko ntacyo. Ahubwo tubwira akazi uburyo gakorwa, twe turiteguye kabisa, tubwire. Ijambo ryiza. Nongeye kwereka uburyo akazi pro yako imeze. Sibyo? Murareba aha ngaha. Ese uri kundebaho? Hagarara aha ngaha. Nawe hagarara aha ngaha. Murabona iyi tugiye gusipoza ko iyi ni company. Sibyo? Board direct izaba iri aha ngaha. Sibyo? Mwe muri abakozi mukorera muri iyi biro. Muri kubibona? Yego. Mukorera muri iyi staff. Sibyo? Nawe ukorera muri iyi staff. Noneho mwese mutanga raporo kuri kuri boss. Kuri boss wanyu aha ngaha. Nzaba nkorera aha ngaha. Sibyo? Ari byo biro yanjye aha ngaha. Noneho mugende mukora akazi, muza mukora, mutanga raporo, muyinzanira, nanjye nyijyana kuri board director wanjye. Sibyo? Suri kubibona? Ndi kubibona cyane. Noneho then akazi mugende mugakora fresh niki niki, ubundi ibintu bizagende neza. Ko mbona se ufite ibikoresho bimeze bite? Ubundi ngewe ari ahantu njya kujya gutwika. Reka. Iki gikoresho cyubaka. Eh. Umva, hari umwana nyine ufite akabidi yongeye kujya gutwikira. Kubibona neza ariko nizere ko mubibona. Mbega ikibuno ngo mbe nkibone. Murareba aha ni kwa finance, murabona aha ni kwa manager mukuru. Ahubwo se buriya baje gushaka akazi cyangwa yambaye Mana yanjye. Ntacyo, reka nsubire muri biro nyine, ubwo nta kundi. Sha, nyine tu Ngiye ndakubona. gutwika koko. Ubundi se wabyize ryari mana? Sha, nabyize muri lockdown. Lockdown ntacyo itadukoreye tu. Umva, ngewe niho nize umuziki ubundi ewa. Sha, njyewe nyine Aho nakoraga kurumva imirongo ewa. Wanyemeje tu. Iwe ni Kesa umamagaye. Allo? Sha, sorry, ni ukuri nari nabyibagiwe, ariko ngiye kohereza brother wanjye ubimumere nari. I'm sorry kuba nagutindije, ntabwo ariko nari nabipanze. Sawa. Bro. Urumva se? Niyo mba mvugana nawe. Bimeze bite se? Narakagoma kantwaye cyakoze ubona. Nyine nashaka ko ujya kwa Kesa ukajya kunzanira ibintu ari buguhereze, ndagusanga mu rugo, ngiye muri salo. Nonaha se? Ya, nonaha birihuta. Ubwo njye mite ngenda. Ihuta ahubwo, urimo urakererwa. Sawa ntari. Ndamusanga mu rugo? Uramusanga mu rugo. Sawa ntari. Sawa. Ugiye muri salo? Ngiye muri salo nyine, ngiye gukoresha inzara. Reka da. Ubwo nyine tuzongera tubonane ubutaha, nanjye uzancangira kuri Umva, bibi wowe yanjye uzambwira nyine. utaragenda, ntari bito. Sawa. Salama brother. Salam. Umukobwa nabonye mwazamukanye ejo bundi se muramwibuka? Mwe muri kumwe muri bangahe, batatu? Turi batatu. Njye n'aba baby babiri se. Ndabazi bariya mana. Umva rero nkubwire. Nakunze mu mwana. Uwuhe se? Bya nyabyo. Uwuhe se man? Uwambaye ipantaro y'umukara gutya. Uriya ubyibushye se? Umva uwo. Mama we Umucama baba none. wimunyibutsa. Upfa nkubwire man. Uriya ni sister wanjye man, bamwita Joanna. Umva, uriya mwana njye namukunze. Mbwira ikintu ushaka ngiye cyose. Nta na kigwa ariko uriya mwana nkamubona. Sobanura ko ari sister wanjye nta niba birenze man. Papa we, Niba birenze. Winyibutsa. Uza ahantu afite hano. Cyakoze wallahi. Umva rero nkubwire bro. Wowe ejo nyuma ya saa 6, nko mu ma saa 7 sangana, wowe uzagere mu rugo, azaba ari mu rugo, ntarebe mwivuganire tu. Ejo saa 6? Ejo saa nyuma ya saa 6. Oya, nzaza saa 6. Nzaza. Ibyo birakureba. Noneho man, hari ahantu nyine bari bantumye, njye kagera ubwo nta hejo tuharira ibisa. Ntari umva ejo ndakugoma. Sawa, ntari bimana. Byanyabyo, sawa, turi kumwe brother. Sawa. Sawa. Ejo ndajyayo tu. Kiriya gikobwa nzakibona gute? Uburyo cyifitiye gwede, ariko ngomba kukibona byanze bikunze. Umva Gerard, Gerard, Gerard! Salamu bro. Salamu man. Amakuru se? Ntari bito. Sha, ndabona ntari. Biracamo None man. se, Ehe. ko wowe nshaka nimero yawe musista mwari muri kumwe mu gitondo? Umeze ute se man, ko nari kumwe Wa nawe? wundi ufite inyuma mbese, uriya Uravuga Joanna se ndamushaka. man? Joanna man ni sister wanjye, uriya baby buriya man. Ndatomboye. None se wampaye nimero ye? Nimero ye se? Ahubwo se kankwereke. Aho kugira ngo uhe nimero ze, nakubwiye uburyo wamubona bitari kuri nimero. Nibyo nshaka njyewe, mbwira, mbwira, mbwira. Nari imana, uriya ni sister wanjye, ngiye kankwereke. Uwo ejo nyuma ya saa 6. Urumva? Nyuma ya saa 6. Azaba Nyuma ya ariyo saa 6, ubwo ni saa 7. Nyuma kuva kuri saa 6 gusubiza hejuru. Eh. We azaba ariyo, uzajyayo mu rugo. Ubundi umubone man, ntari. Nzaze murebe. Hari bese. Azaba ahari. Man, azaba ahari. Akira ahubwo ndi Sawa. kwigendera. Ntari bimana Sha, ejo. rwose. Sawa, ntari. Ndaba ntari mu gitondo. Bro, yicariye hano se man? Ah, salamu man. Bimeze bite se? Fresh. Nese man. Uraje se? Sha, ndaje man, nje kureba icyuki. Shaka zigira gahunda nawe rero. Sinakubwiye ngo ni saa 5? None se man, sasa ubu nyine uraje. Abantu abyambariye rero. Uyu mwana yubahwe man, umwana Mwana kabisa zindutse. no wa mbere. Mbona rero reka nkwereke. Ese man, uzi? Man, nigeze kumva sister avuga ko ashaka kujya muri salo tu. Nigeze kubyumva ariko kubyivugishaho sinzi. Ubwo se ubwo bishatse kuvuga iki byo? Mpfa kandi. Kandi Nese kamubwire man. Umbwiye gute se? Wowe iyo umubebi ukunda cyangwa utereta akubwiye yuko ashaka kujya muri salo, ubwo nta kintu uba uri kumvamo. Nta Bishatse kintu uba uri kuvuga amafaranga kumvamo. se? Ntese uri kumva muri salo yagenda y'ubusa nyine. Wowe nyine nimba yavuye ngo mbikubwire, wowe urumva. Yabikubwiye? Nyine we yambwiye, nigeze kumva ari kuvuga ngo nshaka kujya ngo muri salo. Nawe rero nk'umuhungu wamukunze, urumva ugomba kubifatirana. He, ubwo se Uriya mwana none n'ukuntu ari mwiza n'100,000 yabimuha. None se ubwo hari Ubwo icyo se- utumva? Eh. Uvuga ashaka amafaranga ntabyumvishe. Byo ariko wumva vuba. Yari nta kibazo uriya mwana sha, ntacyo nakora njyewe. Amafaranga sha. Eh. Ese ubwo uragira ngo se? Eh, kabisa Nabaye se? ngaho. Oya, ntari gutya. Yanakongeranya nayo afite wana. Ariko kamwe n'akandi kanwa. Hari icyo se? Nawe ndakuremeye. Akajya wamugana kakakubone nakanje. Noneho ko wowe kanze nkwereke uzi. Uba wakoze akazi rwose wenda Aho kuva nkubwire. Eh. Ndi kukureba, ndi wende kukubonamo umukwe. Noneho kankwereke. Uriya mwana uzamuma. We nje ndi kukubonamo umukwe, ndiko nkubwire. Wowe naherutse ahagaze, yarahagaze kuri gate, urumva? Ahagaze kuri gate ari kuri telefone. Urumva? Wowe gate yacu uragenda umanuke hano gutya. Uhita utambikaho gakeya, uhita uyibona. Muri Nawe kariya kantu yarahagaze. se muravuga? Uraca hano umanuke gutya. Noneho urahita utambika gutya, urahita umubona ari kuri gate neza. Ari hafi yo Nutanamubona kugenda. noneho, nutanamubona. Ubwo yaba anyarutse gato yagiye nko kunywa amazi mu nzu, yaba aragaruka aho ngaho. Naho ari ngenda bizi. Reka Naho ari. atarancikara. Wowe Cyamamare ntari- nimanukiye. Genda wigerageze, ntacyo ubwo ntakoze. Baranzi rwose. Ntacyo kabisa Noneho ntakoze. brother. Ehe. Ko atatambye. Genda kabisa ubwo turi kumwe. Uramenye. Sawa musore. Uriya si Gerard ra? Ubanza reka ndebe. Gerard, Gerard! Ha. Bimeze bite wa kirana? Ni fresh, ni fresh. Eh. Eh. Sha, urabona ko mpatakaye kabisa. Nawe uraje se? Eh. Eh. Ndabona uba witegeye imisozi y'iwanyu. Bafata akayaga man. Ah, reka nibyo rwose Eh. biba bikwiye. Ewana. None se Aha. sister wawe arimo? Muka buraje rero kuri za gahunda. Eh, ndaje. Ah. Urabona ko n'amasaha nayubahirije. Okay. Nyuma ya saa 6. Nyuma ya saa 6. Bo, Gusa zageze. Bya byose wubahirije igihe. Eh. Noneho man, sister rero nigeze kumva avuga yuko ashaka kujya mu mujyi tu. None se yagiye? Oya, ntabwo aragenda. Eh. Ako se wowe reka nkubaza ko nawe jya ukura man. Eh. Oya, umubebi ukunda. Eh. Iyo akubwiye yuko ashaka kujya mu mujyi, ubwo ngubwo uba wumva ashatse kuvuga iki? Ntabwo ndi kubyumva neza. Ntabwo uri kubyumva? Wapi? Ese ubwo ikitumvikana ni iki? Nyine ni nko kuvuga ngo agiye kujya mu mujyi. Agiye kujya mu mujyi. Bivuze ko ubwo ashakayo akabisi. Hi. Kubyumva se? Akabisi. Noneho ubwo genda umubwire aza abinyibwire. Ese ntirureka nkubwire rero. N'imbuga y'intumwa yatumye ko nyine taha jya mu rugo. Gutaha se? Taha. Oya. Kandi naje kumureba ntahe namubonye. Ubwo Oya. Ariko wibuke ko sister wanjye ntabwo ajya agenda muri bisi. Nyine urumva agomba gutega akamoto, akagahamagara kakaza kakamufata, kangiza kakanamugarura. Ariko ibyo si ikibazo, ariko nkataha mubonye. Ariko wibuke ko nta n'umusisita ucirirana n'umumotari. Ibyo Ubanga nibyo. yavuze ahita atanga tu. Okay, ndabizi ubwo ibyo birahagije, birabaye. Na aravamo. Aravamo aha ngaha ntabwo Noneho atavamo. nakwinjira. Oya, uretse gato. Mbo rero mu kanya yari ari kuri gate. Ubwo nyine wagera kuri gate ukareba yuko agihari, ariko ni kuri gate yari ari, ngenda arahari ndabizi. Yari ari Hariya kuri gate? Gate yacu ukatana, urumva ukacyambika hariya. Uramanuka gutya uhita ucyambika hariya. Naho ngaho gate yacu iba, urahamusanga. Ndamanuka Weca gutya. Gutya nugera hano hepfo gato uhita ucyambika gutya. Naho ngaho arabari. Murakoze cyane. Sawa. Aba ba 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 ba. Sha. Aha. Keri, Keri. Yo Herve. Bimeze bite? Ni neza man. None man, nawe uri hano? Ndi hano naje kureba umutoto man, nubizi wa mutoto se man. Waje kureba umukobwa? Usiko man nanjye nje kumureba. Ahubwo se kuri hano kandi bambwiye ko ariho musanga, bimeze bite? Ndamutegereje ariko sindimo ndamubona, sinzi ukuntu bimeze rero. Bakubwiye ngo uze hano se? Eh. Maze se nk'igihe kingana iki? Nk'iminota 40. Mwese ubwo tubigenza dute? Ariko si ari umujama man, wa mujama umuciyeho. Musaza. Niwe umbwiye ngo musange hano ngo ari guca. Reka tugende araturangira ahantu ari neza. None se man, wa mutoto ko nari kubona man? Mwembi se none mugarutse aha ngaha? Ahubwo se kuki uri umubeshyi? Nese mva babwire man, ntabyo mubeshyi. Njye sinababwiye ngo mujye hariya kuri gate nihari. None se ntitwagiyeyo? Ariko se ubundi reka mbanze mbabaze. Hajya ubundi wowe wampaye amafaranga y'iki? Amafaranga yo kujya muri salon. Yo kujya muri salon. Wowe wampaye amafaranga y'iki? Naguhaye amafaranga ya moto. Ah. Dusubize amafaranga yacu. Mwe muretse. Baba, we. Urumva mwe muretse. Reka mbanze mbabaze. None nimba umukobwa ashaka kujya kwisukisha, ashaka kujya muri salon. Urumva? Ukamuha amafaranga yo kujya muri salon. Hanyuma nawe ukamuha amafaranga ya moto. Ni gute yaba akiri mu rugo? Ubwo muri kumva yaba akiri mu rugo, ubwo nyine yagiye.